Aka kanya turi ku mupaka wa Nemba uhuza u Rwanda n'u Burundi. Ni umupaka unyuraho urujya n'uruza rw'Abanyarwanda bajya mu Burundi ndetse n'Abarundi baza mu Rwanda. Kuri iyi nshuro ntabwo ibintu bisanzwe. Abazi ku mupaka haba hari urujya n'uruza rw'abantu, haba hari amamodoka, haba hari abantu bari mu bucuruzi butandukanye. Ari mu bucuruzi ari ubuhahirane. Aka kanya siko bimeze kuko umupaka wamaze gufungwa. Suwa Nemba gusa ni mipaka ihuza Burundi n'u Rwanda yose u Burundi bwayifunze. Bwayifunze ku mpamvu z'uko u Burundi bushinja u Rwanda gufasha imitwe igwanya u Burundi. Iyo irimo na Red Tabara aho misi yashize uyu mutwe wateye mu Burundi ukica abagera kuri 22 nkuko u Burundi bubitangaza. U Burundi buvuga ko u Rwanda ari rwo ruri inyuma y'ibyo bitero, nyamara ku rundi ruhande u Rwanda rukabihakana ruvuga ko nta shingiro bifite, na cyane ko aho Red Tabara yatereye ndavuga ku mupaka wa Gatumba ntaho hahuriye n'imbibe z'u Rwanda. Ikindi u Burundi buvuga ni uko ngo u Rwanda rwanze gutanga abagerageje guhirika ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza mu 2015 baba mu Rwanda. Kuri iki kibazo u Rwanda ruvuga ko rwaba rurenze ku mategeko mpuzamahanga kugira ngo rutange abo bantu baruhungiyemo. Igihe yagerageje kuganira n'abaturage batandukanye baba ari abo ku ruhande rw'u Burundi ndetse n'u Rwanda, bagaragaza ko ari ikibazo kuba imipaka yongeye gufungwa. Kundi ruhande ariko Abanyarwanda bavuga ko imvugo zitandukanye zivuga ko Abanyarwanda bagiye gupfa kuko batabonye indagara, bavuga ko ibyo ntaho bihuriye kuko bafite uburyo bwinshi bwo kubaho u Burundi atariyo nkomoko y'imibereho yabo ya mbere bari bafite. Bagaragaza ko bari bafite uburyo bwinshi bashobora kubaho. Icyakora bakavuga ko inzego zose zakwita kuri iki kibazo ibintu bigasubira mu buryo, ariko bitanasubiye mu buryo bafite ubundi buryo bwo kubaho. Reka tuganire n'abaturage ku mpande zombi twumve icyo batangaza. Urumva jyewe yewe nashoye imyeyo mbandanya Kigali, mbandanyije Kigali ngarutse nsanga bafunze bitandare no mu Rwanda. Ndavuga bati mwiri joro sinagenda mu mupaka numva bafunze, nzagenda habona umunsi nje nyine naje inje saa yine sanga bafunze kuri nyine inzara igomba kunyica. Nyiriwe hano nta maresitora ahari, nta byo kurya na bimwe bihari. Ubundi twaje ubufasha kuba twugura imipaka tukanyuraho tukagenda. Ntuye hano uyu mukino nyine muri busoni ni ku mupaka wa hano. Umva bariya bategetsi bo hejuru nibo bazi icyatumye ifungwa, twe nabyo twamenye. Ariko imipaka yari yuguruye yari dufite akamaro kanini cyane, igiye kugira ingaruka mbi cyane kubera nyine twahahira mu Rwanda tugashurayo imyeyo tukaronka amanyarwanda, ubona ko amanyarwanda yazimbye twavujije tukaronka inyungu. Uyu mupaka urebye hari icyo wari utumariye kuko iyo abantu babayeho batemberanira mu buryo runaka biba ari byiza, ariko uretse ko gusa nyine iyo bibaye ngombwa ko byanga nyine biranga. Rero uko mbifata bitewe n'uko ubundi twe Abanyarwanda tumenyereye gukora, twebwe nta kibazo twagira kuko tutabonye ibiva hakurya i Burundi, nk'uko bavuga ngo nitutabona indagara zabo ntabwo dushobora kuzabaho. Tuzabaho kuko gukora turabizi, turanabishoboye, turahinga tukeza tukagira dute, tuzagerageza n'uburyo ki duhindura n'indi mirimo. Duhombyeho nta n'ikintu banaduhombyeho nta na kimwe, kuko n'ubundi tusanzwe turi abantu twifashije tunishoboye. Mpaka amakuru twayamenye ejo saa 8 ariko biza kwemezwa saa moya gutyo nibwo bagaragaje gufungira. Ubundi ibintu ni magirirane, ni ukuvuga iyo umupaka impande zombi ufunguye kandi ukora biba byiza, niko byari bimeze, byari byiza. Yewe nari bimaze no kugenda bizanamo kugaragara ko bigiye kuba byiza cyane. Iyo ikintu nk'iki kibaye buri muntu abivuga bitewe n'imbere muri we, abifasha ate, arabitekereza ate,
ese byari bimufitiye akahe kamaro urumva rero umuntu kuvuga uko abyumva byaba byiza byaba bibi ni uburenganzira bwe ariko nkatwe tuhakorera nta okay kuba abinjiraga tutababona ubu ngubu byo si byiza ariko ntibivuze ko tugiye gupfa ntabwo tugiye gupfa kote yacu y'u Rwanda irafunguye ntabwo dushobora gupfa rero kubera ko nubundi abafunze ni abaturanyi ariko n'ubu turiho turakora bareba turi mu nyubako hariya abafundi bariho bararya abayobozi bacu bakorera hano n'ubu nakoze bisanzwe kuko nshinzwe kugabura ni njye uhafite restaurant ndakora n'ubu ndiho ndakora n'ubu ntoye nari ndiho ngabura urumva rero nta gupfa guhari kame urumva nawe ihabayeho kugira ngo bumvikane bareba nk'ubu nkatwe ntacyo twasobanura kijyanye ni nuko byagenze ahubwo twebwe icyo twasaba ni ukuvuga ngo habeho amahoro ubundi umuturanyi ni ingenzi kuri mugenzi we icyo twasaba rero ni ukuvuga ngo bumvikane bibaye byiza byabana vuba imigendere yari hari kandi n'akazi twakoraga twabona kabisa nta kibazo twari dufitanye mu gihe cyose ufite mu mutwe hazima sibyo ushobora kujya gushaka kandi kazi kuko ntabwo bafunze umupaka w'u Burundi imipaka yose bayifunze niba bafunze umupaka w'u Burundi nta kibazo ushobora no kugiye i Uganda Tanzania tugakora cyangwa ukajya no mu mujyi hejuru hose ugakora akazi washaka kose ukagakora nta kibazo ibintu twaciyemo biruhanyije cyane ibi bya covid twari tuzi ko bigiye kutwica tugapfa tukarangira ariko na covid yaradusize asanga turi bazima rero gufunga uyu mupaka rero i Burundi ntacyo nta kintu bivuze ubwo tuzajya gukorera n'ahandi abanyarwanda ni ukuvuga ati mwebwe umushakishe mukore sibyo nkabikorera sibyo niba ahantu hamwe hafunze ahandi hafunguye ufite ubwenge ugomba kujya gushaka ahandi wakorera kugira ubuzima bugagira iki bugakomeza imbere inkuru mbi ku barundi bari mu Rwanda amakuru mvanye ku mupaka bagiye kumpamagara ari kufite y'umuntu kuri tele nuko leta y'u Burundi yavuze ko n'umurundi uri mu Rwanda ashobora kunutsa amazuru ku mupaka ngo bamwakire niba bagufungiye umupaka ugomba kugumiyo nta gukira umurundi uburundi bwakanye abana babwo amakuru avuga ko ku mupaka wa Nemba abarundi bo murabizi nkuko mubizi urumva kubera ibintu bya East Africa ubundi ukuntu ku mupaka byakoraga ni ukuvuga ngo urabona ko bafite impande ebyiri ku barundi n'abanyarwanda so kubera uburyo babikoraga ni ukuvuga ngo ku ruhande rw'abarundi hazaga aba staff babiri umwe uterera ni ukuvuga ngo uterera abasohoka bava mu Burundi yabaga bari ku ruhande rw'i Burundi ariko muri iyo nzu arimo hakaba ariho n'umunyarwanda uterera binjira hanyuma hino ku mupaka w'u Rwanda hakaba hari umunyarwanda ariko uri kumwe n'umurundi wavuye hakurya iwabo ku Burundi akaza aje guterera abinjira mu Burundi turi kumwe iyo bafunze umupaka ubundi ukuntu bigenda uyu nguyu wo hakuno avamo akava ku ruhande rw'u Burundi rw'u Rwanda akajya hariya ariko bakaba bashobora kwakira abarundi babo bakabaterera bakinjira uzi ikintu abarundi bakoze umupaka wose bawufunze baragenda ngo bashyira kota gadi hirya niyiriho abasoda ni ukuvuga ngo abarundi bari mu Rwanda haba ntabwo Burundi bubazi ari cyo ushaka kumenya aha Abdul uraho fungura mike yawe komera cyane Godfather komera inkuru nyikoze ndwaye none ndahubuka ndashaka umpe amakuru waba ufite kuri iki kintu ngiye ndumiwe kubiswe n'inkuba amakuru waba ufite nayahe amakuru yatangiye kumenyekana kuva ku munsi w'ejo nibwo guverinoma y'u Burundi
yatangaje makuru y'ifungwa ry'imipaka ihuza Burundi n'u Rwanda ariko nta nugara makuru twavuga ko yamenyeshejwe leta imwe bw'u Rwanda biri mu buryo bwa official ahubwo na makuru yamenyekanye binyuze mu itangazamakuru abanyamakuru byahere nabonye inkuru ya mbere nayibonye kuri BBC niyo banditse bavuga ko mu gatumba hari abarundi benshi bafite ibintu byinshi barimo gusa n'abasubira inyuma kubera ko bangiwe kuba bakinjira ku mupaka ahuza Burundi n'u Rwanda aba barimo ngabashakaga bakora ibikorwa bya business bashaka kwinjira mu Rwanda hanyuma nabandi banyamakuru baje kubibona ku munsi wejo ariko nago biturutse ku makuru yatangwaga n'abarundi bashaka kuza mu Rwanda ariko barangirwa ngo babwirwaga ko uzaza mu Rwanda azabyirengera batazigera bongera kumwemera kugaruka i Burundi abanyamakuru benshi rero genda gake ibingibi biri kuntungura bari barabiteguje abarundi benshi babimenye ubwo bashakaga kwambuka barangirwa ariko n'abanyarwa yego bashaka yego uburundi bwihakanya abarundi komeza oya no kuvuga ngo abarundi bashaka harimo bashaka kuza mu Rwanda barangirwa hanyuma bashaka kujya Burundi bataha abashaka kujya Burundi ngo babage ikaze bakabemera nta kibazo ariko bakabwira ko nta uzasubira mu Rwanda ubu turi kuvugana nayo nabo ubu ngubu nta murundi wemere kuva mu Rwanda ngo ajye Burundi kuko ngo bashyizeho n'igihe amakuru mfite mperuka nuko ngo babahaye igihe ntarengwa bagomba kuba bavuye mu Rwanda basubiye iwabo ababishaka bumva bashaka kujya Burundi icyo gihe cyamaze kuba ntarengwa nta wemere gutaha noneho ikindi gihari nuko bavuga ko ubwo nuvuga ngo ni abanyarwanda bari mu Burundi abanyarwanda bari mu Burundi bose bagomba guhambirizwa bakaza mu Rwanda ndetse bakanerekanwa birofico ku Burundi bubarekwe bubahaye u Rwanda nuvuga ngo abanyarwanda bose bari Burundi barahambirizwa niyo makuru ahari iyi ntambara nzayifana iyi ntambara izabiryoshye ibi bintu nakasa mutwe ibi bintu biratangaje icyo gihugu cya mbere mu gihe cy'akanya bene gihugu bacu tukavuga ati mugume iyo ngiyo muri baba ubwene gihugu twe turabanze ibi bintu biteye ubwoba ariko ikindi umuntu yakibaza Godfather nuko biratangaje cyane kubona uyu munsi Afurika y'Iburasirazuba irashaka gutera imbere ariko kuba ishaka gutera imbere ntago uvuga ngo igihugu runaka gifunze imipaka ureba niyo mpamvu wabonye ko guverinoma y'u Rwanda mu kugira ikivuga nayo yavuze ko yabibonye bimenyejwe n'abanyamakuru ihangane gato nibyo navugaga nta nubwo njya kure iyo mubyeyi ikigaragara nuko ikibazo ntagabarundi n'abandi bakurikirana hafi politiki mpuzamahanga bakireba mu buryo bwo gufunga imipaka kuko abakurikiye ijambo rya perezida w'u Burundi risoza umwaka bumvise perezida avuga ko bariya bagabye ibitero hariya mu gatumba bakica abantu ubwo nabo muri leta itabara bavuze ko bashobora ko yarabishimangiye perezida ko bacumbikiwe mu Rwanda yarabishimangiye rwose aravuga ati aba bantu bacumbikiwe mu Rwanda anavuga ko batakihanganira gukomeza kubana n'igihugu gicumbikira abantu nk'abo baza gukora amabi mu Burundi ariko abantu benshi bavuga bati yabisunikiye ku Rwanda gute n'iki gihamya afite cy'uko reditabara yaba iri mu Rwanda ngira ngo nibwo na benshi babibonye bakurikirana politiki yo mu Burundi babonye ko ishyaka CNDD-FDD ryo ryamaganye ibyavuzwe na perezida by'uko imipaka ishobora gufungwa kuko perezida yari yabiciyeho amarenga ko imipaka ishobora gufungwa CNDD-FDD abantu baravuga bati ni gute niba umugambi uri ku butegetsi ushobora kutumvikana n'ubuyobozi buriho ishyaka riri ku butegetsi ni gute ritumvikana na perezida kandi yaravuze ko ashobora guciga amarenga yo kuba bafunga imipaka ubwo rero iryo shyaka ravuga ati ntago bishoboka ko imipaka yakongera gufunga bari bana bivuze rwose umuyobozi waryo yari yabivuze aravuga ati ntago bishoboka kuba uyu munsi tubona imipaka yakongera gufunga ibyo rero byakozwe abantu bamwe bati ibi bintu biragarukira hehe
katurareba ku baturage abaturage b'abarundi batangiye kugira ibibazo hano mfite amahirwe hari abantu ndi kubonaho babiziho ndetse bari bagiye batakirwa n'abaturage n'abaturage bagiye bavuga ko byatangiye kubagiraho ingaruka zikomeye cyane nk'abashoferi b'amakamyo nabonye abashoferi b'amakamyo benshi amakamyo yahagaze aya makamyo ari kururana tuvuga ajyana ibicuruzwa yari abijyanye mu Burundi ibaze ko kugira ngo aya makamyo abashe kugira i Burundi noneho biyasaba guca Tanzania ni inzira ndende kandi yari yabashije kugerayo ibaze icyo gitoro kandi igitoro ni ikibazo gikomeye cyane namwe murabizi ubwo rero nuvuga ngo ibi byose ni ibibazo ukareba ku rundi ruhande none gufunga umupaka icyo ni kindi abantu bibaza kirakemura iki rero ni iki gufunga imipaka biri bukemure cyangwa ahubwo nicyo biri bwice aha ni ukureba ngo uyu mwana rugiye kugerwaho ese mu karere ko bivuga ko bananenze ku masezerano y'akarere yumvikanywe ahubwo ndavuga yase ibi bintu birahombya bifite cye gihombo kiremereye ku ruhe rwego ubu rero gushyiraho uburyo kuvanga abantu barebe igishobora gukorwa n'iki ariko no kureba ngo uyu munsi gikenewe igikenewe nuko iyo mipaka yafungwa cyangwa igikenewe nuko imipaka ifungurwa ahubwo ikibazo kikaganirwa mu buryo umwe cyangwa ubundi kugira ngo ureke kuvuga ngo gufunga imipaka ngo nicyo kintu kiri bukemure ikibazo cyangwa se ibindi bitekerezo byumvwa mwe cyangwa ubundi byumvwa bivugwa na perezida ariko ntago ari ikintu abantu benshi bishimiye kubera ko bavuga bati twebwe nk'abarundi kituraje ishinga nuko ibihugu byombi bibana neza ni nacyo cyifuzwaga cyane kuko hifuzwaga ko ibihugu bibana neza kuruta uko ibihugu bibana nabi abanyagihugu bombi yaba abarundi yaba n'abanyarwanda niba babonye itangazo ryasohotse risohowe na guverinoma y'u Rwanda nuko guverinoma y'u Rwanda yavuze ko batunguwe n'icyemezo cy'uko Uburundi bwafunze imipaka ariko noneho bikanakorwa kuko rubago leta y'u Rwanda bimenye kubera itangazamakuru nibyo ryatumye hamenyekana ko iyo mipaka abaturage barimo kubuzwa kuba bajya hariya mu Burundi byamenyekanye kubera itangazamakuru ibi rero ni igihombo abakurikirana politiki mpuzamahanga hafi baravuga bati iki ni igihombo gikomeye cyane kuko u Burundi ntago ntekereza hari umusesenguzi twaraye tuganiye nimugoroba arangije arambwira ati u Burundi bwa bufashe icyemezo buhubutse kubera ko nta kuntu wambwira ngo gufunga umupaka waba uzi ingaruka bishobora kugira uzi neza ko nubwo avuze ngo u Rwanda rukeneye niba ndiyo byite indagara cyangwa isambaza sinzi uko perezida yabisobanuye ni igihombo gikomeye cyane kuko kureba uburyo igihugu runaka warukiriye abarundi abanyarwanda n'abavandimwe ugafunga imipaka birahombya ikintu kinini cyane gikomeye sinzi niba nabumvisha uyu musesenguzi twaraye tuganiriye yitwa Dr. Ismail Bukanane ni impuguke muri politiki mpuzamahanga akurikiranira politiki mpuzamahanga hari ibyo yatangaje avuga ati igihe hari uko mbona ikibazo reka tumwumveho gato ubundi dukomeze niba mubinyemereye imipaka yabwo n'u Rwanda ni nyuma y'uko ejo bundi perezida w'u Burundi mu ijambo risoza umwaka yari yavuze ko u Rwanda ari rwo rushobora kuba rucumbikiye bari abarwanyi ba rede tabara bishe abantu igatumba ndetse anaca amarenga ko imipaka ishobora gufungwa nubwo atabyerewe ariko yari yaciye amarenga avuga ko hari ibyo u Rwanda rukura hariya mwebwe ubwanyu mubona mute kuba u Burundi bwafunga umupaka urwo n'u Rwanda cyangwa imipaka yabwo n'u Rwanda ibyo kuri njyewe umbajije ku giti cyanjye nakubwira ngo perezida w'igihugu afite kuvuga ibyo ashaka afite no gukora ibyo ashaka ku gihugu cye ku nyungu z'igihugu cye nari gutangara ari wenda nimbwiza hari wenda ari u Rwanda rwo gufunga imipaka aho nibwo byari kuntangaza ariko niba ari u Burundi se hari nta kintu wakora ku Burundi
kafunze mipaka ni ngirango nibutse na 2015 kwibuka ko bafunze mipaka ariko bageze aho barayifungura wabagiye kuyifungura akanayifungura uko ibyo byose byabazwa barundi ku ruhare rwabo ariko nyine ku ruhande rumwe we naho ku ruhande rwa politiki tuvuga ngo imipaka irafunguye urujya n'uruza rw'abantu ruri kugenda ariko buriya bihungabanya kubyerekeranye n'imigenderanire twavuga ko u Rwanda n'u Burundi umubano wari umaze gusa naho umera neza ndetse n'abarundi ubwabo barabyishimira kugeza ubu tuvugana mu gatumba hari abaturage bagera mu 2007 abenshi barimo abageraga urugendo mu Rwanda n'abandi bahagaze ibikorwa byabo bigaragara ko batemere kwinjira mu Rwanda hari n'abanyarwanda bari bakeneye kujya i Burundi ku bwanyu uyu mubano wari ugezweho ni mwiza ariko murabona mutaka gatotse kagiyemo ibyo muga byo byashoboka niba Burundi bafunze iyo mipaka nkuko nabivugaga nayo magambo perezida wa Burundi yagiye akoresha mu gihe gishize ariko mwumva njyewe ko ubwo mu rwego rwa diplomasi hari uburyo ibintu bishobora gukemuka bitagiye mu itangazamakuru bitagiye mu magambo bitagiye ku mugaragaro bya bindi nakwita kumva ngo byacitse njye numva ko kugeza mu magingo nta kiracika ariko urumva nyine ibyo byose ingorane z'abayobozi n'abaturage urumva nk'abo bantu 3000 wari ubuze kuba bari ku mupaka ntabwo wafunze imipaka i Burundi yatekerereje yabanje gutekereza ku ingorane zishobora kugira ari ku ruhande rwe ari ku ruhande rw'abaturanyi kandi ikindi cya kabiri ibihugu birakenderana abarundi n'abanyarwanda barakenera turi abaturanyi turi abavandimwe numva neza ko icyatekerezwa ku ruhande rw'i Burundi ni ukongera bagasubiza amaso inyuma bakareba bati barebe ikiduhuza ku leta kuruta icyaduteranya n'icyadutandukanya Nesimari Bokanane ni impuguke muri politiki mpuzamahanga we nk'umusesenguzi nuko yabibonaga ariko mugani hakwiye kureba ni icyo abanyarwanda bahuriyeho n'abarundi kuruta uko wareba bavuga ngo ni ibitekerezo by'umuntu ku giti cye n'abandi kuko niba ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi rivuga riti twe turabona bishobora gutera ikibazo kiniki bishobora twe icyo dushaka turubaka ubukungu gute bw'igihugu niba igihugu kira hari aho kiri mu buryo bw'ubukungu igihugu igitoro kiragoye abarundi ubuzima burasa n'ubukomeye gahunda hari niyo uko imipaka ifungwa cyangwa gahunda hari niyo uko imipaka ifungurwa ahubwo abanyagihugu bakarushaho kumera neza abanyagihugu bakarushaho kugera communication n'ibindi bihugu bitandukanye baturanye nabyo njyewe nuko nabyumvaga cyane